Abaturage n'impuguke mu bwubatsi basanga kubakisha amatafari ya rukarakara bizafasha kwihutisha gahunda ya leta yo kongera inzu ziciriritse ndetse binafashe kubungabunga ibidukikije. Kuri uyu wa kane nibwo hasohotse amabwiriza yemerera abaturage gukoresha amatafari ya rukarakara ariko hubahirizwa amategeko yateganyijwe. Jean Paul Turatsinze arakomeza na Ari Butare. Mu bice by'icyaro niho usanga abaturage babumba cyane amatafari ya rukarakara kandi bakayubakisha inzu. Bemeza ko kubakisha amatafari bifasha buri wese kubona inzu ye bitamuhenze, kuko ngo iyo yabumbwe neza akomera cyane kandi bigafasha no kubungabunga ibidukikije. Amatafari y'inkarakara kuyubakisha ni ibintu byoroshye mu kubungabunga n'ibidukikije. Usanga amatafari y'inkarakara yaba afite umumaro bitewe n'ubushobozi bw'abaturage dufite. Tugiye dufite ubushobozi butandukanye. Hari abafite ubushobozi bwo kuba bakubakisha amatafari ahiye, broke sima, ariko cyane cyane usanga inkarakara nubwo bazanga zikomeye kurenza broke sima. Ntabwo iriya nzu ibasha kwatakwa na bwa bukonje nk'uko inzu y'amatafari ahiye mu minsi mike nk'imyaka nk'itanu ishobora kujya gushira usanga yatangiye komoka, amatafari avungagurika, ariko inkarakara yo urumva ibasha kurwanya bya bintu by'ubukonje. Minisiteri y'ibikorwa remezo binyujije mu kigo cy'igihugu cy'imiturire yasohoye amabwiriza y'uko mu gihugu hose abaturage bashaka kubaka inzu zo guturamo bemerewe gukoresha amatafari ya rukarakara mu gihe basabye ibyangombwa byo kubaka. Rukarakara iri gukoreshwa cyangwa se yemerewe gukoreshwa ku cyiciro cya kabiri cy'amazu yemewe kubaka. Ubwo ni inzu ntoya zitageretse, zitanafite basement cyangwa se zidafite cave. Ni inzu zo guturamo ziri ku zitarengeje metero kare 200. Amabwiriza ateganya yuko umuntu ubakisha rukarakara cyangwa bakarukarakara agomba kuba yarabihuguriwe. Ubu kigiye gukurikiraho noneho ni imfashanyigisho. Ubu tugiye gukorana n'uturere muri iyi minsi mu gihe cya vuba cyane kugira ngo tudatindira abantu bashaka gukoresha icyo gikoresho, duhugure abafundi ariko nabyo binyuze mu makoperative. Abaturage bo mu bice bitandukanye hirya no hino mu gihugu bavuga ko kubakisha amatafari ya rukarakara bihendutse kurusha kubakisha amatafari ahiye, dore ko kubakisha amatafari ahiye byangiza ibidukikije mu gihe atwikwa. Abaturage bakavuga ko kubakisha aya matafari bizabafasha no kubona amacumbi aciriritse ku bushobozi bwa buri wese. Abaturage bakiriye neza aya mabwiriza. Biriya bintu twabyishimiye cyane kuba leta yabitekereje ikabona ko hari ikintu yafasha abaturage. Uhera kera abaturukarakara iyo wazubakaga neza zabaga inzu yabaga ikomeye. Ntabwo itandukanye n'ubu ngubu mwubakisha broke sima ugasanga inzu imaze imyaka mike. Itafari rya rukarakara iyo umuturage yakwibumbira akarikoresha yaribumbye neza mu butaka kandi rikuma. Twabyishimiye ni ukuvuga ngo leta yacu ifite ukuntu igera igatekereza ku baturage aribo ari bo bose. Hari abo hejuru, hari abo hasi, ibyiciro byose ugasanga bimeze neza nta kibazo. Twabyishimira. Nutari ufite aho kuba agiye kugerageza mu bushobozi bwe buke abone yabona akazu ke akabemo kandi kagendanye na viziyo turi kwinjiriramo. Ikindi kandi njyewe nashimira Leta y'u Rwanda kuba yatekereje no ku bantu bo mu rwego rwo hasi navuga ko ruciriritse. Aya mabwiriza kandi ateganya ko nta nzu y'ubucuruzi izubakishwa rukarakara kandi itafari rikaba rifite ubugari bwa santimetero 20 n'uburebure bwa santimetero 10 na santimetero 15 z'ubuhagarike, ndetse inzu ikaba ifite fondasiyo y'amabuye, umucanga na sima. Akarere n'umujyi nibyo bigena ibice byihariye bitemerewe kubakamo inzu hakoreshejwe rukarakara. Jean Paul Turatsinze, i Kigali.